Yes, reka ngusuze kandi nkwifurize kugira ibihe byiza wowe ukunda amakuru n'ibiganiro bitambukano umunsi ku munsi. Twizere ko umeze neza, niba utameze neza kandi wihangane muri ubu buzima niko wigenda. Uyu munsi biba byanze ariko ejo biba bizakunda. Muri aka kanya rero tuzanye amakuru y'imiriro n'imiriro ibigenda yaka by'umwihariko muri weekend y'amakuru butasanze ahandi. Nibyo tuba tuzanye, nge nitwa Jean Bosco Abayisenga, mumaze kuba mubimenyera hano kuri Irisa TV. Kora subscribe rero kugira ngo tujye tubana mu makuru n'ibiganiro byose bizajya bitambukano. Ufungure notification kugira ngo nyine uje wakira amamenyesha. Ni mugihe ushobora gukanda like, share ndetse na comment ku biganiro byacu byose bitambuka hano umunsi ku munsi. Ushobora kwibaza rero ngo uyu munsi tuzanye iki? Ariko mana nyagasa n'umwaka w'imikino utaho umuriro uraka. Ekipe ya Kiyovu iciye impaka kuri uyu mugoroba yakije umuriro i Nyarugenge. Kiyovu Sport imanuye abanyamahanga iragenda ibwira Sugira Ernest Rutahizamu w'Abanyarwanda ngo genda uhagarare kuri nimero 9. Ndaje nze nkubwire 11 ba Kiyovu Sport, nako ndaba nkubwiye batanu b'imbere. Nudahita uvuga uti Kiyovu Sport irahatanira igikombe, na perezida wa Kiyovu we ubwe David aravuze ngo abwiye abanyamakuru ati mumpamagarire abayovu aho bari hose baze kuri stade kuko uyu mwaka turaterura igikombe. Yitwa David perezida wa Kiyovu Sport. Sugira Ernest, Hamis Cedric, Emmanuel Arnold Okwe, Sharif Bayo, aba ni abakinnyi ba Kiyovu Sport bro. Ndaza kukubwira n'abandi benshi cyane, umuriro uri kwa Kenya Rugenge imbabarira. Ndaza no kukubwira kandi ku bihembo bya Gorilla Games, ibihembo rwose byo guhemba nyine abitwaye neza mu mwaka w'imikino ushize byabaye kuri uyu mugoroba. Muhire Keva twari igikombe cy'umukinnyi w'umwaka, abarimo ba Sam Karenzi babo banyamakuru beza, abarimo ba Thierry Forger, ariko bamwe batangiye kubinenga baravuga batari ko Muhire Kevin. Muhire Kevin wakoze iki kituma umukinnyi ukina nka playmaker cyangwa ku ruhande ataratsinze ibitego na bitandatu, ataratsinze ntanze na assist nk'esheshatu? Ni gute mu mugi ikipe itaratwaye igikombe cya shampiyona cyangwa icy'amahoro? Ni gute abo umukinnyi w'umwaka? Abantu bakibaza nyine bikabacanga, ariko nyine ntawe uzi icyo bagendeyeho. Hanyuma rero niba uherereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Canada, banza wumve ubu butumwa mbone kugaruka ku miri. Abantu baherereye muri biriya bihugu ndajya nkubwire ngo bamaze gukira bro, bamaze gukira. Wowe ukabona umuntu yaragiye yibereye muri Canada, yibereye muri Amerika, asarura idolari buri kanya kandi wenda yagiye nko kwiga nta n'akazi afiteyo, ariko ukabona afite idolari umuba waryo ukibaza ahana rivana. Hari platforms yitwa Starfish. Iyi ni platform yahinduye ubuzima bw'Abanyamerika benshi, yahinduye ubuzima bw'abantu baherereye muri Canada. Niba uherereye muri ibyo bihugu cyangwa ufite inshuti iriyo cyangwa se ukabuteganya kuzajyayo, ibintu ntago ndajya nkubwire ngo amafaranga bari kugenda bayasarura ku buryo iyo wamaze kwiyandikisha kuri iyo platform ya Starfish, byibuze buri kwezi ushobora gufata amafaranga arenga amadolari ibihumbi bitanu uko ugenda uzamuka mu ntera, kuko hari aho uva kuri koordinateri ukagenda uzamuka ukazamuka ukagera no kuri ba advisor bageze ku 2022 by'idolari bro. Ayo ni amafaranga menshi, kandi najya nkubwire ngo uba warishyuye 60,000 byonyine, 60,000 byonyine by'amadolari. Uba warishyuye 60,000 byonyine by'amadolari ku mwaka, amezi 12, buri kwezi bakajya baguhaye amafaranga. Ni mu gihe abantu bagiye bakwinjiriraho nyine, n'ukuvuga ngo abaje inyuma yawe uko bagenda baze niko nawe ugenda uzamuka mu ntera, ku buryo ushobora kugenda ukagera ku nko kuri life coach, aho life coach abahembwa 51,000 buri kwezi, 51,000 by'idolari bro. Ni amafaranga menshi cyane rwose. So niba uherereye muri ibi bihugu, nyemerera ubanze wumve ubu butumwa ngiye gutambutsaho, hanyuma turagaruka mu kanya tujye mu miriro ya shampiyona, imiriro y'i Nyarugenge muri Rayon Sports Rutahizamu. Abareyo bari banyishe ngo ni ababeshye, ariko ndaje nze nk'uho kuri Rutahizamu mushyashya wa Rayon Sports. Reka tubanze twumve ubu butumwa, turagaruka mu kanya ku buryo burambuye.
iki ni ikiganiro cy'impindura mibereho y'ubuzima aho ibyo ahora gukora ku buntu wigishwa uko watangira kubikora ubihemberwa. Kino kiganiro ni urukurikirane rw'inyigisho tugiye kwigishwa n'abashinze Life Leadership Company. Muri iki gice cya mbere bakaba bagiye kutwigisha uko baho mu buzima bwiza wahoze wifuza, kandi bakanatwereka urubuga Starfish Platform rw'iryo shyirahamwe n'uburyo turukoresheje ubuzima bwacu mu minsi yose twakunguka cyane, bikaba ari nabyo byatugeza ku buzima twahoze twifuza. Nk'uko dusanzwe tubizi, ntushobora kuba umunyamuryango cyangwa umukozi ngo utangire guhabwa imigabane cyangwa guhembwa nta nahamwe wanditswe. Wabyumvise neza? Ntushobora kuba umunyamuryango cyangwa umukozi ngo utangire guhabwa imigabane cyangwa guhembwa nta nahamwe wanditse cyangwa nta n'umwe wakira application y'ubusabe bwawe cyangwa utaremezwa nk'umunyamuryango. Ndabasuhuje ni twese mu wanafunzi, nkaba ngira ngo mbasobanurire ku buryo bwimbitse ukuntu w'umunyamuryango wa Life Leadership n'ibisabwa kugira ngo utangire gukoresha urubuga rwa Starfish Platform. Mbere na mbere usabwa gusobanurirwa n'umukozi wa Life Leadership, ukanabaza ibibazo kandi ugatahura ukamenya ino business icyo ari cyo n'akamaro kayo cyangwa inyungu uzakuramo mu gihe uzaba winjiyemo, ukamenya icyo bizakungura n'icyo bizakuzanira. Nkiri aha ngaha nkaba nabamenyeshaga ko keretse inyungu z'amafaranga uhabwa igihe cyose ugiye guhaha cyangwa kurangura, ukaba uzanasubizwa amafaranga utanga umwaka urangiye akazana n'inyungu mu gihe cyo kuzuza amatagisi, Life Leadership ikubakira ubuzima bw'ahazaza ukazajya ku rwego rwiza, hanyuma ugahembwa ku kwezi amafaranga atubutse, kandi iyo ni nkuru mpamo. Kugira ngo ubyumve ko ibingibi ndi kukubwira ari ukuri, ntiwahakana ko abatuye isi bose bajya mu masoko guhaha, kandi buri wese aba ashaka kujya kugurira ahantu azi neza hahendutse kuruta ahandi kandi harimo inyungu. None niba Starfish igukuriraho transaction fees ukanagabanyirizwa ibiciro kandi ikanatuma usubizwa amafaranga yose bari baguciye agasubira mufuka wawe, wumva ari nde zasigara atinjiye muri Life Leadership? Nagira ngo mbabwire ko ibyo byose byoroshye kwinjira, ariko bishobora kuzahinduka kugira ngo winjiremo bizageraho usabwe ibirenze ibyo ubu ngubu basaba, kuko inyungu zirimo twifuza ni nyinshi. Iyo winjiye baguha badge number, nimero ikuranga, bisobanura ko abinjiye nyuma yawe bahabwa nimero ya nyuma yawe, ibyo bigafatirwaho cyangwa bikagenderwaho mu gihe ugomba kubona inyungu, kuko uko bakomeza binjira nyuma yawe birakuzamura bigatuma ugera mu ntera z'ubuyobozi, maze mu gihe wishyizemo ubushake n'umwete ukuzuza ibisabwa ukagirwa umuyobozi w'abinjiye nyuma yawe ukajya unabihemberwa buri kwezi. Niba batuye isi bose bajya mu masoko yo guhaha bakajya kurangura, kandi buri wese akaba ahangayikishwa no kujya guhahira cyangwa kurangurira ahantu hahenze, bisobanura ko mu minsi iri imbere isi yose zisanga muri Starfish Platform. Reka dukomeze na registration process. Kwiyandikisha bisaba ko ufite amadolari 60 mu gihe utuye muri Amerika, waba utuye muri Canada naho ugomba kuba ufite amadolari 70. Aya mafaranga uyatanga rimwe gusa ku mwaka, bisobanura ko iyo uyatanze mu kwinjira uzongera gutanga yandi umwaka urangiye, ni ukuvuga uzongera gutanga yandi mu gihe cy'amezi 12. Iyo umaze kwiyandikisha ukomeza ku ntambwe ikurikira yo kwishyura membership cyangwa kuba umunyamuryango, kugira ngo noneho umunyamuryango wuzuye wa Life Leadership. Ibi bikaba bikorwa nyuma y'amasaha 28 nyuma yuko urangije kwiyandikisha. Iki gikorwa cyo kuriha membership gikenera amadolari 60, akaba ari n'amafaranga uriha buri kwezi bidashimye kugira ibindi wongeraho, kuko iyo ushaka kubikora wubaka akazuza kawe n'umuryango n'amahitamo yawe, kuko iyi ntambwe kugeza ku mushahara wa buri kwezi ugahabwa n'amahirwe yo kuzamurwa mu nzego z'ubuyobozi, kandi bikakubakira kazoza cyangwa hazaza kukugeza ku bihembo bihoraho kandi bifatika, ndavuga ibitubutse. Iyandikwa rirangiye uhabwa nimero ikuranga cyangwa se badge number y'akazi, ari nabyo biguhesha uburenganzira bwo gukora muri Starfish Platform ugatangira ibikorwa bikugeza ku buzima bwawe wahoze wifuza. Ikiganiro cy'uyu munsi tukigarukirije ahangaha, tukaba tubasezeye tubifuriza ibihe byiza. Ubwo rero niba ukeneye ko bagufasha by'umwihariko kuri iyi serivisi ya Starfish, wowe hamagara kuri izo nimero ziri kuri screen, ni ukuvuga ngo izo zatambutse muri iyo publicite, ndetse kandi ushobora no kwandika kuri email, iyo email nayo iriho hejuru aho rwose, maze ubashe gusobanukirwa byinshi bigezweho. Yes, reka mbashimire cyane, ngira ngo mumaze kubwumva rwose. Ubwo butumwa ni uherereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa uherereye muri Canada, ubu ni ubutumwa bukureba cyane, ni ibintu byiza cyane aho ushobora guhita ukira. Abantu bamaze gukira rwose, inote bamaze kuzibona.
rero ubwo reka ese mere muri Murera, mere muri Kiyovu, mere kuri ibi bihembo, ariko reka mere muri ibi bihembo kubera ko byo tutarabitindaho n'umwundi twitwara bigarutseho, hanyuma aho hanyuma twinjire mu miriro iri muri Kiyovu Sport ndetse no muri Rayon Sport. Uyu munsi kuri uyu nukwango uyu munsi turi kuwa gatandatu, turi kuwa gatandatu ariko rwose kumugoroba washize mu ijoro ryakeye nibwo Rwanda Premier League ndetse n'umuterankunga wabo bahembaga abakinnyi bitwaye neza, abatoza bitwaye neza, abanyamakuru bitwaye neza, ibiganiro byahize ibindi byose nyine. Ariko twihuta cyane nk'abanyamakuru ni Sam Karenzi wagitwaye umunyamakuru nyine muri rusange, mu gihe umunyamakuru w'umugore ni Rigo Garros wa RBA, Sam Karenzi ni wa Fine FM, ni mu gihe umukinnyi witwaye neza. Ariko turi muri media, tukiri muri media igitangazamakuru cyahize ibindi by'umwihariko kuri cyandika nyine ubwo ni ikinyamakuru cy'igihe, ni mu gihe televiziyo ari n'ubundi ari televiziyo Rwanda RTV nyine cyangwa se nyine ubwo ni RBA n'ubundi, ni mu gihe n'ubundi radio ni kiganiro n'ubundi cya radio urubuga rw'imikino gitambuka kuri radio Rwanda, ndakeka ari ibyo ngibyo byagiye bihabwa ibihembo. Ni mu gihe mu bakinnyi Muhire Kevin wagarutsweho na benshi, umukinnyi utaragize ikintu afashe kipe, nta gikombe cy'amahoro, nta gikombe cya shampiyona, si top scorer, ntago ari we watanze assist nyinshi, uwo mukinnyi bagenderaho gute, babigenderaho gute bamuha igikombe? Ni mu gihe kandi hari abakinnyi bagiye bitwara neza, twavuga nka Anne Elijah wagejeje Mugesera kuri finali bigoranye cyane, ubona ari ikipe iri kumanuka ariko Anne Elijah akayiheka akaba top scorer n'ibitego 15, ni gute umukinnyi ataba umukinnyi bakavuga bati na Ruboneka yarushanuza Muhire Kevin kubera ko ni Ruboneka Jean Bosco? Yego nyine utaratsinze ibitego byinshi kimwe na Muhire Kevin, ariko wahesheje ikipe y'igikombe cya shampiyona. Nyine umuntu akaba yabyibaza, ariko nyine hari ibyo baba baragendeyeho, ababa baratoye bahisemo uwitwa Muhire Kevin. Ni mu gihe umunyezamu w'umwaka we ntinashidikanwaho ni Pavel Nzira, ni mu gihe umukinnyi ukiri muto wahize abandi ni Eritatu wamukura, ubwo undi twagarukaho ni umutoza ni Thierry Forger, umutoza watozaga ekipe ya APR EP. Ngayo nguko ibihembo byatangwaga ku mugoroba washize, ariko rwose abantu benshi bati Muhire Kevin urakibye, rwose urakibye, ariko nago ibyo ari byo tugiye kugarukaho. Munyemerere duhite twambuka mu rucaca ku mumena rwose ekipe ya Kiyovu Sport yakije umuriro i Nyarugenge, hariya ngo mu biryogo bari kwirira ibintu byitwe pirawu, rwose ngo bari gufata ipirawu y'umweru bagahita bashyiraho asipirawu y'umweru buri bahora ni umuceri w'umweru, ariko buri abasilamu batubwire nge ntago mbizi ngewe buriya ndi umukristo, abasilamu batubwire ipirawu y'umweru ibaho ariko nyine ngo umuyovu ari gufata umuceri w'umweru dede agashyira isombe y'icyatsi kibisi akavuga ati noneho kera kabaye Kiyovu irongera zutse. Ijoro rimwe ryonyine Kiyovu isivu ihise izuka ivugisha abantu induru, induru ziravuga i Nyarugenge umuriro waka. Sugira Ernest aratangaza ati iki rero ati iki Sugira Ernest? Sugira Ernest yatangaje akomeje cyane ati ndaje kuzi ati munyitege magambo ye nabonaga ari kuganira na Jarike mugenzi wacu wo kuri BNP bari kuganira avuga ati rwose njyewe Sugira Ernest ndagarutse ngiye gutsinda ibitega abantu muzumirwa Kiyovu Sport ati ubu ngubu ibintu byose byabaye urucaca ati Kiyovu niyo yanjye ati kandi mugiye kubibona ati mugiye kubona Kiyovu Sport nshya ati mugiye kutubona abanenze ubushobozi bwacu mugiye kutubona yitwa Sugira Ernest. Mwibutse ko niwe rutayizamu w'abanyarwanda, niwe rutayizamu ufite ibitego birenga 10 muri ekipe y'igihugu Amavubi mu myaka ya vuba. Iyo byabaga byagoranye twitabazaga Sugira Ernest ndetse n'ikimenyimenyi twaramubuze, ubuse turacyajya muri canishwe tutamufite nitwajyayo.
Sugira Ernest tutamufite nitwajyayo. Sugira Ernest yatangaje ati abo banshuti inosa bitwa badogagira mu mwanya wanje ati reka ati shwi data ati ibintu mukiniramo ndabibona mwirwa musiribanga umwanya wanje mu busiribanga uko mwiboneye ati uru mwanya wanje ni 9 cani igomba kuba ngomba kuba nyirimo muri ekipe y'uga mafuru ati abantu bafashe umwanya wanje ati mumbabarire rwose mube mubereretse ubwo yabwiraga Chutinus ubundi Chutinus niwe rutayizama amavubi ubu ngubu dufite he none niwe dufite ngamo bihakane Chutinus niwe rutayizama amavubi byagorana akajyamo ngo bamugisha Didier tayicarika amavubi yakorwa amavubi yarakinnye he urarebuka bona wa mugani Inchuti Inosa utari ku rwego ariko nanone kahatse yego wenda ntari ku rwego ariko se uri ku rwego nide nawe wabitekereza koko bikagushobera uri ku rwego ninde uri ku rwego ninde rwo kuba nyine yasimbura Chuti Inosa ariko ukuri guhari nuko Sugira Ernest yamaze gusinyira urucaca ndetse uwitwa Emmanuel Arnold Okwi uwitwa Emmanuel Arnold Okwi Emmanuel Arnold Okwi uyu turamuzi yahoze muri Kiyovu ayatakira akina ku 9 rikacisha amagaca no ku mpande uyu nguyu nawe ngo iki kiganiro nshobora kuba ndasoza wowe udukurikiye ushobora kuza kucyumva Emmanuel Arnold Okwi yamaze kugera Nyarugenge Emmanuel Arnold Okwi ngo yiteguye gutanga ibyishimo kuba yovu ngo yiteguye gukora ibishoboka byose buri muyovu wese aho ari akongera akagira ate akishimye he rwose uyu Emmanuel Arnold Okwi nyuma yuko avuye muri Kiyovu ahagiye nibikunde ngo yamaze kumvikana na Kiyovu Sport rwose bidasubirwaho uyu Emmanuel Arnold Okwi ni umukinnyi mushyashya wa Kiyovu Sport. It's a breaking news narakubwiye ngo Irisa TV niyo televiziyo yonyine hano kuri YouTube. YouTube nyinshi bura nago zikora professional. Yeah, uko niko kuri. Eh, icyo cyasha rimwe na rimwe turanakigendana. Ugasanga nka Irisa TV uracyayishyira mu cyiciro cyo kuba idakora professional ariko siko kuri twebwe dutangaza ibintu by'ukuri binyuze mu mucyo twizeye duhagazeho ego rimwe na rimwe tunazana ibimenyetso kugyango umubyemere ariko ikiza nuko bimwe mu byo twatangaje hafi ya byose ku kigero cya 80% byabaye success. Uyu Emmanuel Arnold Okwi si inkuru mbarirano. Ntago ari inkuru mbarirano. Ndakubwiza ukuri iki kiganiro wowe ushobora kuza kucyumva Emmanuel Arnold Okwi yamaze gusinyira ekipe ya Kiyovu Sport yamaze gusesekara Inyarugenge. Hamisa Drick ibyo nabitangaje kera ni umukinnyi mushyashya wa Kiyovu Sport. Sharif Bayo uyu ni umukinnyi usanzwe akinira Kiyovu Sport ariko nyuma yaje kugenda niki kubera kumwambura niki ariko Perezida David ngo yaramuhamagaye aramubwira ati icira birarura va mu byurimo wiyoba bikuyobya va yuyori note ubundi ukinira urucaca uyu nawe agomba kuba ari ku 10 rwose ayikina neza agenda atambaza baro ibitego ngagenda mariramo ikipe zira emai nka rero ahubwo menya ndajya kuri Kiyovu subwo nari narabuze ikipe mfana menya ndajya ku rucaca komenya ndajya ku rucaca komenya Kiyovu Sport ngiye kuyifana reka nze nkubwira abakinnyi batanu bazaba bari imbere rutayizamu nyine wa rutayiza nuko ngo abashaka ibitego nta gihindutse nta gihindutse mwizamu rya Kiyovu Sport ni Nzeyi Rwanda Jihad dusimbuke kuko niba ari biyubaka neza cyane muri defense no muri mediane nubwo bari kuvuga ko barutaye aba nuko ngo ifite abakinnyi bageze muri batatu harimo abo muri Gabo bakomeye cyane ngi ikipe yamaze kugira yamaze gutumizaho bakomeye cyane
nzababwira ku munsi w'ejo. Mbere yuko mujya gusenga abakristo mwese, mbere yuko mujya gusenga nzababwira ba rutahizamu Kiyovu Sports iratumaho abamediateri nimero za mbere, ureke babandi baza ushaka profile zabo kazi sinchatse kubagaruka uyu munsi. Ariko niba umukinyi agiye kuza untushaka urajya kureba ugasanga haturutse ushwi data kibuze nk'uyu wa Rayon Sports nahoze mvuga kare ndi kunenga witwa Azizi Basani. Hegura reba ukabona urwego rwe ruri hasi ariko byibuze afite avuye muri Koto Sports de Garou ikipe yo muri Cameroon. Ariko arabureba ukashakisha profile ya anije mbona breaking news nk'abantu ngiye kuyikora mabantu banje ukuri bahi statistike zabo z'uwo mukinyi ngashaka statistike koko ngiye kuzishaka mana yo mwijo nkahiga statistike nkazibura namara nk'isaha yose ndi guhiga statistike nk'abanse mwoka cyaramwe none abanyarwanda banje injuti zanje zamaze kunyizera ndazibwira ngo iki bikancanga bikancanga umutima ukarya abandi ubukoko ndekera mbwira umuntu ngo Rayon Sports irifuza umukinyi nkimubwira hakina nkimubwira hakina simubwira imikino yakinye ninyimubwira ubu ni gute dasobanurira umureyo ko rutayizamu waje muri Rayon Sports ari nta gitego na kimwe yari yatsinda kuva 2024 yatangira uko niko kuri ugashaka ukuntu urabibwira umunyarwanda akabati nta kundi nyine none se ko ariyo mibare kamfe kuyimubwira nkabikubwira gutyo. Ariko mu byukuri Kiyovu Sports yingiri tayari ngibyo ntago ibirimo ibintu byo kubabaza abayovu ngimungenge bari bafite ngo rekareka ngaba bakoraga teste ngo bose birwa ngo bande bose ishwi data ngo ntibashaka rekareka ngo ubu ngubu bamwe bakoraga teste bose irakurayo irahanagura ngo perezida yahamagaye umutoza avuga ati hanagura ubu bona atari ku rwego jugunya ndakuzanira abakinyi nugira ikibazo yitwa Kiyovu Sports iyi niyo kipe ngiye gufana mu mwaka w'imikino ugiye kuza nyuma yo kubura ikipe mfana abafana banyamukandagira banuka batu twangira ikipe bati ni wowe udushyirira igitutu ku mutoza wacu batu twangira ikipe bakanuka ibyo byose nkabyihanganira nkagera kuba reyo bo bakenda kunyica bati cira genda bihute tirekareka abo nabo bakanuka kuri iyi nchuro ubusara umuyovu uri bunuke oya nawe abayovu turi kumwe kabisa abayovu turi kumwe jewe Kiyovu Sports ndabanyiryamye umwaka utahwe imikino Kiyovu Sports urucaca ubu nukujya nandika kuri poste yanjye buri gihe merci Kiyovu Kiyovu Sports irakoze cyane ikoze igikorwa sinzi uburyo nabona nayishimira sinabona uburyo nyishimiramo ikoze igikorwa cyongera kugaragaza ko ama ekipe agiye guhatana ntabwo ari imwe ntabwo ari ebyiri nta nubwo ari eshatu ni ama ekipe arenzane ama ekipe arenzane APR Police Rayon Sports Kiyovu Sports yongereho yishyire kuri lista Kiyovu Sports ngo yatumyeho rwose abakinnyi abo ni bakeya nkubwiye kuko ngo abirazana ngo nakamara amazi ngo nabakinnyi kabu nimero ba mbere naba nimero ba mbere aho baturuka ntago ari babandi batagira adresse ubwo rero muri Rayon Sports Azizi Basani nongere mbishimangire mbibwira bariyo nimushake mwiyahure kuba baguriye nabi Azizi Basani ni umukinnyi wa Rayon Sports ugomba kugira mu Rwanda ku cyumweru kerekana we nibimubera nk'ibya Nathaniel Iga bikamubera nk'ibya Faringanye nabandi bashobora gusohoka muri Rayon Sports ariko nagihindutse indege yo nakweretse mu kiganiro cyabanje ikiganiro kibanziriza iki ugiye unakirebe niba utakirebye ugiye ukirebe uwitwa Azizi Basani guturuka muri Koto Sports de Garoua rutayizamu mushyashya
wa Rayo Sport. Munyemerere ncumbikira aha ni byinshi tugarukaho n'ubundi mu masari imbere tuba turi bubirambure tuba turi bugaruke ku bishyashya biba bigezweho nitwa Jean Bosco Abayisenga iyi ni Elisa TV twizere ko wakoze subscribe niba utarayikora yikore ufungure notification ukande kuri link yasi ya titre kugirango tubane kuri WhatsApp ku rubuga nyine rwa WhatsApp nitwa Jean Bosco Abayisenga nabikubwiye aha niho honye n'ukora breaking news amakuru agezweho utasanga hadi ndagushimiye cyane.